Bene data witeka Imana abaho umugisha. Amen. Nongeye kubashimira kubw'uyu mwanya mwatanze kubwo kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'icyo umuhanuzi yavuze. Ubushize twavuze ku byerekeranye n'andi majwi aza avuguruza ijwi ry'umuhanuzi. Twumva ko ahari menshi. Kandi koko byaravuzwe yuko mu minsi ya nyuma hazaza abita Kristo cyangwa se abahanuzi b'inyuma. Nagira ngo umwedata udufashe nk'uko wari wabikoze ushize, utwereka ko hari andi majwi, nta nubwo ari ijwi rimwe gusa, ni menshi aza anyuranya avuguruza ibyo umuhanuzi yavuze. Mwafasha abumva cyangwa abashaka kumenya ukuri. Murakoze, Imana ibamugisha. Uwiteka aguha umugisha mwene data kandi aho umugisha na bene data bose. Turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Sinzi nimba Fred Domino yabanza akasuhuza bene data then tugakomeza. Nanjye ndabatashya, Imana ibaha umugisha. Amen. Ntabwo turi bufate umwanya muremure. Ntabwo turi bufate umwanya muremure. Ahubwo turagerageza gufata igihe neza kugira ngo tutarambira bene data. Ndibuka ko n'ubundi dusoza twari twasoje aho mwene data umwe navuze yavugaga ngo ntabwo muzongera, nta muntu uzongera kumva mvuga ngo umuhanuzi yaravuze. Kandi mu by'ukuri ukurikije ibyo twabonye mbere mu byigisho byabanje, twerekanye neza ko mu gisekuru Imana ivugana n'umuntu umwe. Ntabwo Imana ivugana n'abantu barenze umwe, ivugana n'umuhanuzi cyangwa se intumwa y'igisekuru, hanyuma ikamuhishurira ijambo. Yamara kumwishurira ijambo, nawe akajya kuribwiriza, hanyuma izindi ministeri cyangwa ubukozi bundi nabwo bukabwiriza iryo jambo Imana yamaze guhishurira umugaragu wayo mu gisekuru. Ariko tubona ko uko iminsi hita, bene data benshi bagenda bata umurongo babitewe wenda n'andi majwi, kandi twarabibonye ko Frere Branham yaratubwiye ngo iyo andi majwi atandukanye n'ijwi twumvise mbere, ari ryo jwi ry'Imana, aba ari ijwi rya Satani. Kandi intego y'iryo jwi rya Satani kukaba ari ukudukura inyuma y'ijwi ry'Imana, cyangwa kugira ngo tube muri confusion, mu rwijiji, no mu gihe iryo jwi ryavuga ntitubashe kuryumva. Ariko kubw'amahirwe dufite ijwi ry'Imana ryavuganye natwe muri minsi ya nyuma, binyuze ku muhanuzi Branham. Ibyo yabwirije bishyirwa ku mabande, ibindi bishyirwa ku mabroshire, byandikwa mu mabroshire. Uyu munsi umuntu wese ushobora kuvuga ibinyuranye n'ibyo Frere Branham yavuze, tumuklasa nk'umuntu w'umupagani, twamuklasa nk'umuntu ufite umwuka mubi. Niyo mpamvu aho turi hose n'igihe cyose no mu buryo bwose dukangurira abantu gusubira ku cyo umuhanuzi Branham yavuze. Amen. Tugakangurira bene data b'abakozi b'Imana bavuga butumwa kuvuga gusa ibyo Imana yavuganye natwe binyuze ku muhanuzi Branham. Niyo mpamvu iyo bimeze bityo, batwumva bari ahantu henshi hatandukanye, mu masengero menshi atandukanye yitwa y'ubutumwa. Bamwe bakumva ntibakeneye no kutwumva kubera ko bumva wenda ibyo tuvuga bibabangamira cyangwa se bibagonga. Abandi nabo bakavuga ati wow, Imana ihabwa icyubahiro, ibi nibyo twe twarabuze. Urumva igihe cyose niko bimera, iyo ijambo ry'Imana rivugwa mu kuri kwaryo, mu kuzura kwaryo, mu mbaraga zaryo, bamwe bararyumva bakaryizera, abandi nabo baryumva bafata no uyu muntu arakabya, no uyu muntu afite daimoni. Na Yesu niko byagenze, yavugaga ukuri ariko baramwanze. So bene data bose bakunda ijwi ry'Imana, badukunda, bishimira ibiganiro dukora, tutagamije gusenya, tugamije kubaka ubwami bw'Imana hagati muri twebwe. Abo ngabo Uwiteka Imana yajya abaha umugisha. Amen. So abadashaka kutwumva nabo ku mpamvu zabo, bitewe n'uko wenda bizibye amatwi kugira ngo batumve ukuri,
kubera ko banga gutsindwa n'ijambo ry'Imana. Abo nabo Uwiteka Imana abaha umugisha. Icyo twifuza ni uko haba hato haba hanini Imana yabahumurira amaso ikabereka ko ikintu bakurikiye, ikintu bagiye inyuma, mu by'ukuri ari ikintu cyangije ibintu byose. Dufite inshingano rero yo gukurikira ijwi ry'Imana mu muhanuzi. So Bibiliya rero harya twasomaga n'ubundi ugiye kongera kudusomera aravuga ngo que personne ne vous séduise par des vains discours. Ongera wasome mu Kinyarwanda kugira ngo twihute. Ni mu Befeso 5:6 Yego. Ntihakagire umuntu ubohesha amagambo y'ubusa, kuko ibyo ari byo bizanira umujinya w'Imana abatayumvira. Nuko ntimugafatanye nabo, kuko kera mwari mu mwijima none mukaba muri mu mucyo. Kera mwari umwijima. Kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu. Nuko mugende nk'abana b'umucyo, kuko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri. Amen. Imana iguha umugisha mwene data. Amen. Ndagira ngo rero noneho dukomereze mw'uwo mujyo, twereke bene data yuko tudakwiriye gushukwa cyangwa kuyobywa n'amagambo y'imburamumaro adahamanya n'ukuri kw'Imana kwavuzwe mu gihe cyacu. Ayo magambo niyo twita imburamumaro. Ubundi Bibiliya yo irakomeza kuwo murongo wundi akavuga ngo ntimugafatanye nabo. Abantu bavuga ibyo ce sont des rebelles, ni abantu bigometse ku ijambo ry'Imana. Sibyo? Bamaze kwigomeka ku ijambo ry'Imana barayoba, bayobya n'abandi. Niyo mpamvu ijambo rivuga ngo abantu babi n'abiyita uko batari bazakomeza kuba babi, bayobya nabo bakayobywa. Sibyo? Nuvuga ngo kugira ngo abo bantu bayobywe nuko hari undi mwuka uba waje. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryavuze, mwene data Paulo niwe wabivuze, avuga ngo ndashaka ko munyihanganira. Iyo haje umuntu ubabwira undi Yesu muramwihanganira, cyangwa ubabwira ubundi butumwa mukakira undi mwuka muramwihanganira, ariko nanjye munyihanganire mbabwire ukuri. Mvuga ngo abantu bayoba ryari iyo habonetse umuntu uza avuga undi Yesu. Attention, uvuga irindi jambo irinyuranye n'iryavuzwe, kuko Yesu Kristo ni ijambo. None akaba ijambo by'umwihariko muri iki gisekuru. Yesu Kristo ni buno butumwa bw'igihe giheruka twumvise. Amen. Turi kuvuga rwose. Umuntu wese rero uza yongeraho akantu cyangwa akanyuranyaho n'iby'umuhanuzi yavuze, aba ari kuzana Yesu wundi. Abazanye uwundi mwuka unyuranye n'umwuka twemeye imbere. Sibyo? Niyo mpamvu ijambo ritubwira ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere kigume muri mwe. Ibyo mwumvise uhereye mbere nibiguma muri mwe ubwo muzaguma mu Mana. Imana ishimwe cyane. So kubw'iyo mpamvu rero naravuze nti hari mwene data, ntabwo nshaka kumuvuga izina, n'ubundi nirinze gukoresha izina ry'umuntu, kandi Imana izamfashe nta nubwo nzarivuga, ariko ni mwene data uzwi. Ni mwene data uzwi, yakoze umurimo w'Imana ukomeye cyane wo kuvuga ubutumwa, kubwiriza ijambo ry'Imana mu gihe yari akiri ku murongo mwiza, yari akiri mu butumwa, atari yagwa ngo ate umurongo. Ariko igihe yamaraga kwakira undi mwuka, yavuze ibinyuranye n'ibyo yari yaravuze mbere. So ndashaka rero ko dusubira inyuma tukareba mbere yo guta umurongo uyu mwene data yavuze nguki. Hanyuma turaza no kureba nyuma amaze kuvangirwa, hamaze kuza uwundi mwuka, yavuze ibindi byatumye no kugeza n'uyu munsi bene data benshi barayobye, bava inyuma y'ubutumwa bwiza, bava inyuma y'umuhanuzi, kubera ko bumvise amajwi cyangwa bumvise iryo jwi rindi rinyurana n'iry'umuhanuzi. Imana idufashe cyane. Amen. So ndagira ngo rero duse n'abasubira inyuma, uyu mwene data agihamanya n'ukuri, mwumva imvugo nziza yakoresheje zishobora no gutuma vraiment buri wese amuha mede association, cyangwa byatumye yigarurira n'imitima myinshi y'abantu. Baravuga ati wow, tubonye umukozi w'Imana, kubera ko yahamanyaga n'ubutumwa bwiza, yahamanyaga n'ijambo ry'Imana. Hanyuma ndagira ngo tuze guhera
mu 1981 urumva ko atari hafi aha. 1981 mwene data akivuga ukuri, iyo mvuga uwo mwene data ni uwandika amaletere circulaire. Ubwo umuntu wo hanze ashobora kutamumenya, niyo mpamvu tudashaka kuvuga buriya, ntabwo tuba dushaka kwiyambika ubusa, sibyo? Ariko abantu bo mu nzu baramuzi umuntu wanditse amaletere circulaire menshi mu buryo byitwa ko ari mu buryo bwo gukora umurimo w'Imana. Rwose iki gihe mu uyu mwaka atari yavanga cyangwa yavangirwa ngo nawe avangire abandi, atari yayobywa ngo ayobye abandi, yavugaga ukuri. Yavuze ngo iki rero, ndagerageza gusoma, nubwo rimwe na rimwe dusoma nabi kubera ibifaransa byacu bari bike, ababyumva bazajya babyihanganira, ni indimi tutavukiyemo. Mbisomye nabi ku buryo undi muntu mva wakoze ikosa, nta kibazo cyo kirimo, cyangwa mwana uko yumva si ururimi rwanjye. Noneho turahera muri lettre circulaire, rwandiko ruzenguruka mu kwa 2 février, lettre circulaire numéro 27, ni nomero ya 25 10 février yo ku itariki yo mu kwa 2 1981, 1981, page 8, ku rupapuro rwa 8. Impamvu tuvuga iyi reference ni ukugira ngo bene data badatekereza ko ibyo turi kuvuga turi kubihimba. Ni ibintu byavuzwe, ni ibintu byanditswe. Nibashaka nabo bagiye nabo kubishaka izi lettre circulaire baza aho bazikura. Twebwe bene biranatugora no kuzibona, ariko baza aho bazikura byoroshye. Okay, Imana ishimwe cyane. Amen. Reka dusubiremo dukotinge amagambo yavuze kandi avuga neza, ahamanya na message. Yaravuze ati, à cet égard il doit être dit clairement kubw'ibyo bigomba kuvugwa kandi mu buryo butomoye que c'est à frère Branham ko ari kuri mwene data Branham et à personne d'autre kandi ko nta wundi que la charge a été donnée ko ari wahawe inshingano de préparer la deuxième venue de Jésus-Christ. Zo gutegura kugaruka kwa kabiri kwa Kristo, kwa Yesu Kristo. Amen. Lui-même, Branham, we ubwe mwene data Branham dit ceci aravuga ati en ce qui concerne ses prédications. Kubijyanye n'ibi bibwirizwa, ses prédications. Kubibwirizwa bye, dans ces messages, muri ubu butumwa se trouve la foi pour l'enlèvement. We yaribye ati muri ubu butumwa niho harimo kwizera kwizamurwa. Ce n'est donc pas d'assez qu'un frère prêche. Rero kwizera kwizamurwa ko kuzamurwa ni kuri mu bindi mwene data abwiriza, mais bien dans le message prophétique, ahubwo kuri mu butumwa bwa gihanuzi directement inspiré de Dieu, bwahumekewe n'Imana, que se trouve tout ce dont nous avons besoin, niho harimo ibyo dukeneye byose pour notre préparation, kubwo kwitegura kwacu, jusqu'à notre transmutation kugeza ubwo tuzahindurwa et notre enlèvement. ndetse tukazamurwa. C'est pourquoi niyo mpamvu il n'est pas nécessaire ntabwo bikenewe que quiconque ko hagira umuntu interprète selon son opinion usobanura bijyanye n'uko abyumva la parole prêchée par frère Branham. Ijambo ry'Imana ryabwirijwe na mwene data Branham. Il n'y a qu'un seul messager, hariho intumwa imwe et qu'un seul message. ndetse n'ubutumwa bumwe. Qui veut avoir l'original ushaka ubutumwa bw'umwimerere doit entendre agomba kumva les prédications de frère Branham. ibibwirizwa bya mwene data Amen. Branham. Amen. Kweli. Ndugu alikuwa anasema ukweli. Aho yavugaga ukuri Si wa amena. mwene data. Kweli. Si amena. Qui veut avoir l'original ushaka ubutumwa bw'umwimerere doit entendre agomba kumva les prédications de frère Branham. ibibwirizwa bya mwene data Branham. Mwene data yaza kuba kiriho nari kugera Rwose. nakamukoze mu ntoki. Ni amena aho ngaho. Ni muri 81. Wibuke ko uko imyaka iri bugenda izamuka niko guta inzira biri buze kugenda bigaragara. Mwihangane tugomeze. Ahantu hambere turamukora mu ntoki. Uyu mwene data yavuze ukuri. Si amina? Kuko hamanya n'ubutumwa. Qui veut avoir l'original? Ngukeneye ubutumwa bw'umwimerere
doit entendre les prédications de Frère Branham. agomba kumva ibibwirizwa bya mwene data Branham. Où se trouvent les prédications de Frère Branham? none se ibibwirizwa bya mwene data Branham Se biri he? trouvent sur les bandes biri ku mabande cyangwa et amakasete dans les brochures. no mu bitabo Alors, byo twita ce qui veut brochure. avoir l'original, rero bikeneye ubutumwa bw'umwimerere il doit entendre agomba kumva ce que Frère Branham a dit. ibyo mwene Amen. data Branham yavuze. Amen. Amen. Mwene data, Mungu ambariki. imana imuha umugisha ku bw'ibyo. Turazamutse muri lettre circulaire numero 30. urwo rupapuro ruzenguruka Lettre circulaire numéro 30, iyo baruwa izenguruka nomero ya 30 octobre. mu kwa cyenda Octobre, kwa cumi. mu kwa cumi 1983, 1983 page 4. urupapuro rwayo rwa 4 Il dit, aravuga ati aucun n'a besoin d'enseigner l'autre, nta muntu ukeneye kwigisha undi de le travailler, de le persuader, ngo amwemeze, le travailler, amuhatire ou de l'influencer, cyangwa se ngo amukururire Mbega, influencer quelqu'un, nous gusunika umuntu, kumusunikira mu bintu. kumukururira ikintu cyangwa kumusunikiramo. Voilà. Nous tous twese devons nous placer sous l'influence divine tugomba kujya munsi yo guhumekerwa kw'ijuru, et en tant qu'église appelée, kandi nk'itorero ryahamagawe nous laisser enseigner nous-mêmes twebwe ubwacu tukareka tukigishwa par la parole de Dieu révélée. n'ijambo ry'Imana ryahishuwe. Amen. Amen. La parole de Dieu, ijambo ry'Imana ryahishuwe, pas seulement la Bible, ntabwo ari Bibiliya gusa, mais la Bible révélée. ahubwo tukigishwa na Bibiliya yahishuwe. Aha. Agakomeza avuga ngo, à l'avenir, mu gihe kizaza il convient de se reporter seulement, birakwiriye gusa se reporter, gusanga, Eh. kujya, eh, hein? Kwerekeza amaso, se reporter. À l'avenir, mu gihe kizaza il convient de se reporter Birakwiriye. seulement, ku- kureba gusa, kureba cyangwa se kurebera à gusa ce que frère Branham a ku dit byo mwene data Branham yavuze de la part de Dieu. Amen. avuga ari ku ruhande rw'Imana. Dans une sainte crainte dufite gutinya kwera et sans faire quelque déduction, nta Que kintu ce soit. tugabanyijeho icyo ari cyo cyose, laissant chaque parole de Dieu telle qu'elle a été écrite. tukareka ijambo ry'Imana riri uko ryanditswe. Il n'y a aucune nécessité non plus nta nubwo bikenewe qu'il soit ajouté quoi que ce soit à la parole prêchée. kongera ku ijambo ry'Imana ryamaze kubwirizwa. Turi kumvikana. Donc ntabwo bikenewe ko hari ikindi kintu kongera gishobora kongerwa kongerwa ku cyo Imana yamaze kuvuga. c'est vrai. Hano rero ngiye gusoma aravuga ati vraiment Imana imbabarire kubera imitekerereze iciriritse. Reka nere kubivuga ntari nabisoma muri lettre circulaire 30 nyine twasomagamo ya le 30 octobre 1983 urupapuro ruzenguruka ibaruwa izenguruka ibaruwa izenguruka ya tariki 30 z'ukwa 10 1900 nimero 30 nimero 30 octobre yo mu kwa 10 1983 1983 page urupapuro rwa gatandatu. frère ce qui a écrit ce lettre là nanjye kumuvuga ariko ndihanganye hari wanditse urwo rupapuro nawe reka tumwihorere. bura sinzagira ngo ngacikwa ngera ngashaka gucikwa ntabwo uzacikwa, komeza. basi Imana dutabare. Je m'humilie devant le Dieu tout-puissant nicishije bugufi imbere y'Imana ishobora byose, parce que moi aussi j'ai manqué kuko nanjye narahushije et que par manque de connaissance kandi kubwo kubura ubumenyi j'ai agi selon la manière coutumière. nakoze nkurikije uburyo bw'umuco, nshingiye ku muco gusa, par manque de kubwo connaissance. kubura ubumenyi. Je n'avais pas la connaissance. nta bumenyi nari mfite, Je m'humilie devant le Dieu. nanjye nciye bugufi imbere y'Imana ishobora byose, Parce que moi aussi j'ai manqué. kuko nanjye nahushije intego.
et que par manque de connaissances, kandi kubwo kubura ubumenyi j'ai agi selon la manière coutumière. nakoze nkurikije umuco gusa Nashingiye ku muco. nshingiye ku muco Bitewe n'ubujiji. Je m'humilie. noneho Alors, il continue. nciye bugufi Il continue. arakomeza Combien souvent le Seigneur a parlé d'une manière puissante au travers des prédications de Frère Branham ni kangahe imana yavuze mu buryo bukomeye binyuze mu bibwirizwa bya mwene data Branham que nous avons traduites, twe twagiye dusobanura mu zindi ndimi mais sitôt après, ariko nyuma gato nous avons attendu que le Seigneur nous parle. dutegereza natwe ko imana ituvugisha Je m'humilie. noneho nicishije bugufi Dieu a déjà parlé imana yamaze kuvuga au travers des prédications de Frère binyuriye Branham mu bibwirizwa bya mwene data Branham que nous avons traduites, twagiye natwe dusobanura mu mais ndimi sitôt après, ariko nyuma gato nous avons attendu que le Seigneur nous parle, natwe dutegereza ko umwami imana atuvugisha sans comprendre tudasobanukiwe ko qu'au travers des prédications, ko binyuriye mu bibwirizwa le Seigneur nous avait déjà parlé. bya mwene data Branham imana yari yaramaze kutuvugisha Alors ils ont attendu que le Seigneur leur parle. barongera rero bategereza ko imana nabo yabavugisha Alors ils ont agi selon la coutume, rero bakora bashingiye ku muco pas selon la volonté de Dieu. batagendeye C'est ku pourquoi bushake le frère bw'imana là, il s'humilie. niyo mpamvu uwo mwene atavuze ati njye nicishije bugufi Parce que j'ai manqué. kuko narahushije Aho ngaho yaragarutse ku muntu ati Imana yamaze kutuvugisha binyuze mu butumwa bw'umuntu mu bibwirizwa by'umuhanuzi Branham. Yarakangutse. Turangije natwe twibwira ko Imana izavugana natwe. Kubw'iyo mpamvu nicishije bugufi. Parce que j'ai manqué. kuko nanjye narahushije Narahushije. nataye umurongo Et j'ai manqué. Par manque de connaissance. kubera kubura ubumenyi Mu gihe Imana yari yaramaze kuvugana natwe binyuze mu butumwa mu bibwirizwa bya Frère Branham, nanjye nategereje, natwe twategereje ko Imana izongera kuvugana natwe kandi yaramaze kera kuvuga. Ntabwo twabimenye icyo gihe. Au lieu d'accorder la première place au message divin, aho kugira ngo duhe umwanya wa mbere ubutumwa buva mu ijuru ubutumwa bw'Imana, et d'écouter ce que l'Esprit avait à dire à l'Église au travers de la parole, no kumva icyo umwuka yashaka kubwira itorero binyuriye à travers la parole, binyuriye mu ijambo nous attendions que twari dutegereje ko quelque chose vienne encore s'y ko ajouter. hari ikindi kintu cyaza kwiyongeraho Alors que Dieu avait déjà parlé kandi imana yaramaze kuvuga au travers des prédications. binyuriye mu bibwirizwa Alors bya mwene data Branham je m'humilie devant rero le Seigneur. nicishije bugufi imbere y'umwami Ce frère-là, uwo mwene data iki gihe muri 83 yari yamenye ko yakosheje. Gutegereza ko Imana iza kumuvugisha kandi yari amaze kuvuga. Byatumye avuga ati Imana impaye ubwenge reka nince bugufi. Hanyuma muri 89 arakomeza hakiri ku murongo mwiza hano. Sibyo? Mwene data yarakomeje muri 89 dans la lettre circulaire numéro 35 noneho mu butumwa urupapuro ruzenguruka nomero ya 35 10 janvier yo mu kwa mbere 1989, 1989 page 4. ku rupapuro rwa 4 Écoutez ce que le frère a dit mwumve ibyo uwo mwene data yavuze dans la lettre circulaire. muri urwo rupapuro iyo baruwa izenguruka Uyu mwene data ari ku murongo cyane yaba ari nk'abikigero wari kumugongeraho kwa kundi bajya bagongaho cyangwa mbega wari kumuha med association. Aravuga ngo, je cite, ndasoma la plupart des croyants abenshi mu bakristo mu bizera semblent avoir complètement perdu de vue, bameze nk'aho bataye icyerekezo ntabwo bakibona neza, ils ont perdu de vue, bataye ntibabona imirebere cyangwa se icyerekezo, que le Seigneur k'umwami n'a pas seulement envoyé des prophètes majeurs, itohereje gusa abahanuzi bakuru mais qu'il a promis à l'Église du Nouveau Testament ahubwo ko yasezeranyije itorero ry'isezerano rishya différents ministères. ubukozi butandukanye. C'est ainsi que ni gutyo le Seigneur a dit. umwami yavuze. C'est pourquoi, niyo mpamvu voici moi,
aravuga ibyo Uwiteka yavuze dore njyewe Uwiteka. dans Matthieu 23:34. Matayo 23:34. C'est pourquoi voici, niyo mpamvu dore moi je vous envoie des prophètes et des sages et des scribes. nzabohereza abahanuzi, abahanga ndetse n'abanditsi. Dans Luc Muri Luka 11:49, 11:49 le Seigneur se reporte aussi au ministère et dit, umwami avuga ibijyanye n'ubukozi nanone avuga ati, c'est pourquoi aussi les prophètes et c'est pourquoi aussi la sagesse de Dieu a dit, niyo mpamvu nanone ubwenge bw'Imana bwavuze ngo je leur enverrai des prophètes nzabohereza et abahanuzi des apôtres. ndetse n'intumwa. Point de suspension. Ashyiraho n'utudomo. Tudomo. Les apôtres, Intumwa, les prophètes et les docteurs. abahanuzi ndetse n'abigisha. Non, les prophètes et les docteurs. Voilà. Entre Nuko. parenthèses, les scribes Hagati aho bishatse kuvuga ngo n'abanditsi ont une responsabilité. bafite inshingano. Ces ministres-là, Abo bakozi ils ont une responsabilité bafite inshingano particulière idasanzwe y'umwihariko dans l'église du Nouveau Testament. mu itorero ryo mu Isezerano Rishya. Aho ngiye gusoma rero niho haryoshye. Ils ont entre autres à communiquer à l'église iyo nshingano Bafite inshingano yo kumenyesha itorero ce qui a été révélé et apporté ibyamaze guhishurwa bikanazanwa par le prophète majeur biturutse ku muhanuzi mukuru pour l'âge déterminé. ku bw'igisekuru runaka. Amen. Inshingano y'abakozi n'uyu mwene datarimo ni ukuvuga, ni ugutangaza ibyo Imana yamaze guhishura ikabiha umuhanuzi mukuru akabizana mu gisekuru. Amen. Uyu mwene data yaba mbamuhobeye kabisa. Là vraiment tu es bien. Kubera ko aravuga ngo les ministres Abo bakozi b'Imana ont une responsabilité particulière inshingano y'umwihariko dans l'église du mu Nouveau Testament. itorero ryo mu Isezerano Rishya. Ils ont entre autres à communiquer, Bashinzwe kumenyekanisha, gutangaza à l'église du Nouveau Testament. batangariza itorero ryo mu Isezerano Rishya ce qui a été révélé et apporté ibyamaze guhishurwa bikanazanwa par le prophète majeur n'umuhanuzi mukuru pour l'âge d'éternité. mu gisekuru runaka. C'est parce que le ministère d'un véritable prophète diffère tellement de ceux du reste du clergé établi. Niyo mpamvu ubukozi bw'umuhanuzi mukuru butandukanye n'ubw'abandi bakozi. Umwene data yarakiri ku murongo, ibindi namwe muzabisoma singiye kubitindamo. Umwene data yavugaga neza cyane. Noneho aya magambo yavugaga ari amagambo vraiment atuma umuntu wese yamugirira icyizere. Sibyo? Akamugirira icyizere kubera ko ahamanya n'ubutumwa bwiza. Les ministres, abakozi bafite inshingano yo gutangariza itorero icyo umuhanuzi mukuru mu gisekuru yamaze kubwiriza. Hano vraiment c'était bien. Hano byari byiza. Bihamanya na bwa butumwa buri mu butumwa avuga ngo le messager du soir. Intumwa y'igihe cy'umugoroba. Kuri paragraphe ya 91. Aho Bibiliya Abraham tubwira ngo quand Dieu parle, Imana ivuze, quand Dieu envoie ses messagers du testament, Imana yohereje intumwa zayo z'isezerano, il parle seulement à un seul homme. Ivugana gusa n'umuntu umwe. Il lui confie sa parole, le message. Imuha ubutumwa bwayo, imushinga ubutumwa bwayo. C'est cet homme-là qui doit apporter le message. Uwo muntu niwe ugomba gukusanya ubwo butumwa. Le message révélé de Dieu. Ubutumwa Alors, bwahishuwe à n'Imana. partir de cet homme-là, Binyuriye kuri uwo muntu, les autres ministres abandi bakozi b'Imana apportent le même message. bagatwara ubutumwa bumwe, Bagatwara ubwo butumwa bavanye ku ntumwa y'igisekuru. Ils apportent le même message bagatwara ubwo butumwa pour le distribuer. kugira ngo Le même babusakaze. message, sans rien ajouter, Ubutumwa bumwe ntacyo bongeyeho, sans rien être. nta n'icyo bagabanyije. Urumva ko hano
mwene data yaragihamanya n'ibyo umuhanuzi yamaze kuvuga yuko mu gisekuru Imana ikoresha umuntu umwe. Arangije nawe arihana aravuga ati vraiment mbijyanye no kubura ubwenge, manque de connaissance, kubura ubumenyi natekereje mu buryo bujyanye n'umuco. Nibwira ko Imana izamvugisha kubera ko ntamenye ko yamaze kuvuga binyuze mu bibwirizwa bya mwene data Branham. Urumva ko aho hose yarakiri ku murongo mwiza, sibyo? Ariko bigeze nyuma iyo mvugo yarahindutse. Niyo mpamvu tuvuga ngo ntabwo dukwiriye koshywa n'amagambo y'abantu bamaze kuba ba rebelle contre le message. kwigomeka ku butumwa, N'ayez pas de part avec. nimwifatanye nabo. Niyo mpamvu ubona twaragiye duta bene data. Imana amaze kuvuga ntabwo ijya yisubiraho. Iyo abantu batagendeye muri ibyo baba ari ibyigomeke, byigometse ku ijambo ryamaze kuvuga, ryamaze guhamirizwa n'Imana mu gisekuru. Hanyuma Bibiliya ikavuga ngo n'ayez pas de part avec. Nimukifatanye nabo. Sibyo me bien aimé. Nibyo. Hanyuma niyo mpamvu rero twagiye duta aba tukabasiga, bariya tukabasigana. Ni ukubera iyo mpamvu, kuko nta kindi tuba dushingiyeho. Nyuma rero ikintu kibabaje, mwene data birashoboka ko yaje kwakira undi mwuka nka kuriya Pawulo yavuze ati atinyago nk'uko yanzoka yohesheje Eva, uburyarya namwe intekerezo zanyu zayobywa mukareka gutungana no kubonera kwa Kristo. Hanyuma kubera ko mwakiriye undi mwuka mukakira undi Yesu unyuranye n'uwo mwumvise, nihagira umuntu ubabwiriza ubundi butumwa bunyuranye n'ubwo twababwirije, Pawulo niko yavuze, avumwe. Frère Branham niwe aratubwira ngo bene data, n'acceptez pas de nouvelles choses. Nimukakire cyangwa mwemere ibintu bishyashya. Ibishyashya ni ibiza binyuranya n'ibyo twumvise mbere. Bibiliya ikatubwira ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere kigume muri mwe. Amen. Si amen frère? Amen. Mureke icyo mwumvise uhereye mbere kigume muri mwe. Ibi twumvise mbere biva mu kanwa kuno mwene data kubera ko byahamanyaga n'ubutumwa bw'umuhanuzi Branham. Ibi nibyo tugomba kugumamo. Ariko nimba ageze nyuma akavuga ngo reka wenda dufate nka habiri cyangwa hatatu gutyo ibintu nk'ibyo, akavuga ati muri lettre circulaire numero 56, urupapuro rwandiko ruzenguruka nomero 56 yo muri janvier 2005, mu kwa mbere muri 2005. imvugo yarahindutse rero. Hari hambere yatubwiye ngo celui qui veut avoir l'original ukeneye kubona ubutumwa bw'umwimerere doit entendre les prédications de Frère Branham. agomba kumva ibibwirizwa. Hari muri 81 na rimwe na kabiri na kane yarakiri ku murongo. Hano rero agiye kutubwira iki binyuranye na bya bindi. Uwagomba gushaka icy'umwimerere yagomba gusanga message, agasanga ibyo Frère Branham yabwirije biri ku mabani no ku mabrochure. Celui qui veut avoir quoi? Original. Ukeneye umwimerere, ijambo ry'umwimerere. uvuga ibinyuranye n'ibyo ntabwo ari original. Hari yaratarata umurongo, bunata umurongo nuko yagiye ubundi twakara tumaze ko avugaga original mu bibwirizwa, original rwikura. Yahakanye ko atakinabwiriza iby'umuhanuzi. Kandi imbere yatubwiye ngo aba bakozi b'Imana bafite inshingano yo gutangaza ibyo intumwa y'igisekuru yamaze kuvuga. Nibwo butumwa bafite nta yindi. Hanyuma reka dukomeze tutarya umwanya ngo tutwarwe mwinshi, turasoma nk'ahantu nk'abiri cyangwa se hatatu, then hanyuma dusoze. Aha muri iyo lettre circulaire ahavuga kuri sous-titre ivuga la paille et le froment. Paille ni ibyatsi n'imbuto. Donc ibintu nk'ibyo. Reka twikomereze. Aravuga ngo chacun est libre buri wese afite umudendezo de ne vouloir lire que les prédications du prophète. Buri wese afite umudendezo wo gusoma gusa ibibwirizwa by'umuhanuzi. Afite uburenganzira bwo kutagira ikindi kintu asoma uretse ibibwirizwa by'umuhanuzi. Aho siko yavuze mbere, niko yari yarahamije mbere. Ariko mva
bien que ce soit une grande erreur de leur part. nubwo ari ikosa rikomeye kuri abo bahitamo gutyo Chacun est libre buri wese afite umudendezo de ne vouloir lire que les prédications de wo Frère Branham. gushaka ko yasoma gusa ibibwirizwa by'umuhanuzi Branham Bien que ce soit nubwo byaba une grande erreur ari ikosa rikomeye de leur part, ku ruhande rwabo de ceux qui lisent seulement ce que ku Branham a bantu dit. basoma gusa ibyo Branham yavuze Et que plus tard, kandi mu gihe gishyize ces kera personnes mu gihe kizaza abo bantu qui lisent seulement les prédications du abo prophète, basoma gusa ibibwirizwa bya Mwenedata Branham plus tard ces personnes, mu gihe gishyize kera cyangwa Se- kizaza ces personnes abo bantu en subiront les conséquences à l'image des vierges folles. Bazaba bazagerwaho n'ingaruka zo kuba abari b'abapfapfa kuko basoma gusa gusa ibibwirizwa bya Mwenedata Branham ibibwirizwa by'umuhanuzi, bazagirwaho n'ingaruka zo kuba- bazagira ingaruka zo kuba abari b'abapfapfa kubera ko gusa basoma gusa iby'umuhanuzi. Ni uburenganzira bwabo ariko bizabagiraho ingaruka, Continue. sibyo? Ariko se icyo kintu uri kucyumva? Ndacyumva. ikintu kiremereye cyane Niyo mpamvu Paul yaravuze ngo ndatinya ko nk'uko ya nzoka yohesheje Eva uburyarya yemeranya nawe 99.99% ku ijana ko ari ukuri, ariko ikongeraho kame ariko vune murepo. ariko ntimuzaba Ndatinya rero ko nk'uko iyo nzoka yohesheje Eva uburyarya ikemeranya nawe 99% ko ijambo ari ukuri, ko message ya Frère Branham ari ukuri, ndatinya ko namwe mwazayobywa bikagenda bityo, kuko Satani aracyahari. Kuko Satani akoresha uburyarya bwo kwemera 99.99% ko ari ukuri ku ijambo ry'Imana, ariko agashyiramo ka mugobeko nti muzapfa. Namwe mufite uburenganzira, mubohokeye gusoma gusa iby'umuhanuzi, ariko kuri mwebwe ni ikosa. Kuri twebwe ntabwo ari ikosa. Ndio, amen. Kuri twebwe ntabwo ari ikosa, ariko aravuga ko ari ikosa gusoma gusa iby'umuhanuzi. Ubundi se wasoma ibyandi? Twikomereze tuere kutindaho. Mais ariko nous adressant aux personnes fanatisées. turabwira abantu b'abafana Fanatisé ni uko abantu bakabya. Être fanatique ni ukuba exagérant. Gukabya. Abantu bakabya mu bufana, donc ariko ubundi gukabya mu ijambo ry'Imana ntabwo ari bibi. ntabwo Gukabya mu ijambo ry'Imana nta kosa ririmo. Iriya mana nawe akabya gukiranuka kwande byaterwa nuko gukiranuka ari ukwande, ariko nimba ari ugukiranuka kwahawe abizera bivuye ku Mana, nta gukabya kuri gukiranuka cyane. Voilà, tugomba gukiranuka nk'uko Imana yavuze. Ariko noneho nous adressant aux personnes fanatisées, rero tumebwira abantu b'abafana bakabya, peut-être mal enseignées ahari wenda bigishijwe nabi et trompées ndetse bakanabeshywa par leur conducteur spirituel, bagashukwa n'abayobozi babo mu by'umwuka, qui refusent banga de recevoir de la littérature autre que les prédications venant directement du prophète lui-même. banga kwakira inyandiko tuboherereza, bo bakemera kwakira gusa ituruka ku muhanuzi Branham. Donc, reka nsubiremo hari intambara y'imyuka ibiri. Voilà. Asubiremo neza wa. Reka ngasubiremo mukumve neza. Mais nous adressons aux personnes fanatisées. Ariko turatangaza cyangwa Turabwira. tubwira aba bantu bafana bakabiriza ibintu, Peut-être mal enseignés ahari wenda bigishijwe et nabi, trompés par leur conducteur spirituel, banashukwa cyangwa babeshywa n'abayobozi babo bo mu by'umwuka, qui refusent de recevoir de la littérature autre que les prédications venant directement du prophète lui-même, banga kwakira inyandiko tuboherereza, bakemera gusa kwakira inyandiko ziva ku muhanuzi Branham, et qui souvent ne lisent pas, ndetse kenshi ntibanasome, ntibabisome, ou même déchirent ou brûlent. ntibasome izo tubohereza, rimwe na rimwe bakazica cyangwa bakanazitwika Et brûlent ce que nous leur envoyons. izo tubohereza. Nous ordonnons à ces Abo personnes, bantu turabategeka au nom du Seigneur Jésus, mu izina rya Yesu,
qui a donné sa vie pour elle, watanze ubuzima bwe ku bwabo, d'être honnête et droit ko baba abantu batunganye kandi b'indahemuka devant le Dieu vivant qui voit toutes choses. imbere y'Imana ihoraho ireba ibintu byose. Et nous prions ces personnes. Kandi turinginga abo bantu Turabasaba au nom du Dieu vivant mu izina ry'Imana nzima de ne plus s'adresser à nous ntibazongere pour recevoir des écrits. ntibazongere kudusaba ko tuboherereza inyandiko z'ubutumwa. turabategetse mu izina ntibazongere ahubwo bajye hehere. Écoutez, qu'elle se tourne bahindukire rero vers ceux qui ont fait de ce message l'absolu. bajye ku bagize ubutumwa ntakuka yabo. Oui, ce message ici c'est notre ubutumwa absolu. niyo ntakuka yacu. Nibyo kuko Imana yaravuze ngo ne faites rien d'autre. ntimuzagire ikindi mukora. niba banze kumva ibyo cyangwa se niba banze kwakira ibyo yandika n'ibyo aboherereza, bagende kuri ubwo butumwa bagize, ntibazongere kugira ibintu bamusaba byerekeranye na message y'amabroshire, ntibazagire ibintu bamusaba, ahubwo bamuveho basange ba bandi, ubwo ni bene data bagize buno butumwa ntakuka yabo. Mbega kuri we ubutumwa kuba ari ntakuka ni ishyano, ni ishyano ryaguye. ntabwo ari ntakuka, ubutumwa kuri we ntabwo ari ntakuka, alors que le message c'est Jésus Christ. ubutumwa ni Yesu Kristo, Et Christ est l'absolu. kandi Kristo niwe ntakuka. Christ est la Bible. Kristo ni Bibiliya. Le message c'est la Bible interprétée par le ubutumwa prophète. ni Bibiliya isobanuwe n'umuhanuzi. amen. Le message ce n'est rien d'autre que ubutumwa la nta Bible. kindi kereka kuba ari Bibiliya. C'est la Bible interprétée ni Bibiliya yahishuwe irasobanurwa par la colonne de feu bikozwe n'inkingi y'umuriro au travers de Frère Branham. binyuriye muri mwene data Branham. Alors, la révélation de la Bible, rero guhishurwa kwa Bibiliya c'est la révélation de ni Christ. uguhishurwa kwa Yesu Et Kristo, Christ est la parole. kandi Kristo ni ijambo. Le message d'aujourd'hui, ubutumwa bw'uyu munsi prêché par William Marion bwabwijwe Branham, na William Marion Branham, c'est ça Jésus. nibwo Amen. Kristo. En dehors du message, hanze il n'y a y'ubutumwa pas de Jésus. nta Yesu. Ntibajye mu barokore, nibo iyi message mu kirokore ntiri, iyi message ni ntakuka. amen. Ariko kuri we abakoze ubutumwa abagize buno butumwa ntakuka, arabwira bene mujye kuri abo ngabo bariya bayafashe ubutumwa bakabugira ntakuka, aba ari bo musanga. Qu'elle se tourne vers ceux qui ont fait de ce message l'absolu, abo bantu bahindukirire basanga bagize buno butumwa ntakuka yabo, et qu'elle demande à la voix de Dieu. ndetse bajye no gusaba aho ngaho ku ijwi ry'Imana. Kuri la voix de Dieu ifite icyicaro cyayo, Yego. aho aya mabroshire n'ibindi byose bikorerwa muri Amerika. aho niho ari kohereza abantu, kuko abizi neza kwaho kuri bo ubu butumwa ni ntakuka. Kuko ubu butumwa kubunyura ku ruhande ni ukurimbuka, kubwongeraho no kubugabanyaho ni ukurimbuka. Ni siko Frère Branham atubwiye. Amen. Faites ce que je vous ai dit de faire. mukore ibyo nabategetse gukora, Muri buriya butumwa avuga ngo essayez de rendre un service à Dieu sans que cela soit la volonté de Dieu. kugerageza gukorera umurimo Imana kandi atari ubushake Frère Branham bwawe. aratubwira ngo please, ndabinginze, le Seigneur vous a montré ce qu'est la vérité. Imana yaberetse ukuri uko ariko, Il vous a déclaré ce qu'est la vérité. yaberetse ukuri uko Il a ariko, confirmé le message. yahamirije ubutumwa. Alors n'acceptez pas de nouvelles choses. rero nimuzakire ibindi bintu bishyashya, Dites simplement ce que j'ai dit. muzavuge gusa ibyo nge navuze, Répétez ce que moi j'ai dit. musubiremo ibyo nge navuze. Ce n'est pas mon message, ntabwo ari ubutumwa c'est le bwanjye, message de Dieu. ni ubutumwa C'est la bw'Imana, révélation de ni Dieu. uguhishurwa kw'Imana, La révélation de Jésus-Christ. guhishurwa kwa Yesu Dites Kristo. simplement mujye muvuga ce gusa que j'ai dit sur ces bancs. ibyo navuze kuri aya N'y magambo, ajoutez rien. ntimuzagire icyo Nta mwongera, retrancher. ntimuzakigabanyeho, Faites exactement mukore neza ce que votre Seigneur vous a ibyo commandé de umwami faire Imana dans le message. yanyu yabategetse gukora. Amen. N'acceptez pas de nouvelles choses. ntimuzakire cyangwa mwemere Ils ibintu en bishyashya, volent partout. ngo biraguruka ahantu hose, Et il en viendra. kandi n'ibindi bizaza. Alors n'acceptez rien d'autre. rero ntimuzagire ibindi Abantu mwemera. badashaka kugira ikindi basoma, twe nta kindi dukeneye gusoma.
dukeneye gusoma iby'Imana yavuganye natwe biri ku mabande n'amabroshire. C'est ça la vie. ibyo nibyo buzima Amina. nibwo bugingo Frere, sinzi uyu mufurere niki cyamufashe kweri. Mbere yavugaga neza ko mwagendaga neza, ninde wabaroze? Ariko ndatinya ko nkuko yanzoka yohesheje va uburyari, ariko n'intekerezo zanyu nazo zayobywa, kuko iyo umwene data umwe wagiriye icyizere ayobye, ayobya n'abandi bamuri inyuma. Ubu ni ukuvuga ngo kuri bene data gusoma broshire ni ugukabya. Gusoma broshire ni ugukabya. Nawe mugire ibikabyo fanatize. Uno w'abafana yaba umufana w'ikipe itsinda, ntabwo aba umufana w'ikipe ya burebure itagitsinda. N'uwaba umufana, ariko waba umufana akaba umufana wa Kristo, yaba ari umufana mwiza. Les fanatiques du message. kuba umufana w'ubutumwa N'uwakabya yakabya mu butumwa. nibyo Ibindi byose ukavuga ngo toka mvane ruhande amagambo yamanjwe y'ubusa, que personne ne vous séduise ntihagire umuntu ubashuka par de vains discours. akoresha amagambo y'uburiganya. C'est ça. Alors écoutez bien, noneho mwumve neza ngo bajye kuri la voix de Dieu au bazajye Canada aho muri Canada hakorera ou ijwi à ry'Imana Jeffersonville, cyangwa se Jeffersonville, les écrits qu'ils éditent en français. ibyo bandika mu gifaransa Basabe mbega basabe aho, mais ne demandez plus rien au centre missionnaire de la parole parlée ariko ntimuzongere gusaba kuri icyo cyicaro cy'ijambo ryavuzwe de Lausanne. cya Lausanne. Ntimuzongere. ntimuzongere kudusaba Mu izina rya Yesu. ibyo bitabo. Mwe mwafashe ntakuka muyigira ubutumwa, kubw'iyo mpamvu mugende. Reka twikomereze. Arakomeza nanone akavuga ngo aho ni hahandi n'ubundi muri la paille et le froment. Agakomeza akavuga ngo celui qui n'écoute pas utumva le serviteur fidèle umukozi est pris. ukiranuka kandi udahemuka. Écoutez, celui qui n'écoute pas le serviteur fidèle est prudent utumvira uwo mugaragu ukiranuka W'ubwenge. w'ubwenge et qui n'écoute pas davantage les 5 ministères de la parole Kandi donnés par le Seigneur Jésus ntiyumve ubukozi butanu bwahawe n'Imana et pour bwatanzwe l'édification n'Imana de son église kubwo kubaka itorero ryayo dans Ephésiens 4, 11 et 16 biri mu Befeso 4:11 gukomeza. ne peut certainement pas faire partie d'autre chose que nta handi ashobora kubarizwa des vierges folles kereka mu bari b'abapfapfa qui n'ont pas pris avec elles l'huile de réserve. batagiye bafite amavuta mu mperezo zabo. Ceux qui n'écoutent pas qui le serviteur Serviteur fidèle fidèle. est prudent. abatumva uwo mugaragu w'ubwenge kandi abatamutegera ukiranuka. amatwi ngo bamwumve, ngo bumve n'abandi bakozi bari munsi y'ubutware bwe bazaba abakobwa b'abapfapfa, kuko nta mavuta bafite. Serviteur fidèle prida se s'umuhanuzi. ubundi ni watugabura ibyo kurya by'umwuka mu gihe gikwiriye, ariko hari undi ufite uwo mwanya. Sinakubwira ngo sinshaka kuvuga izina, sinshaka kuvuga izina, ariko bene data baramuzi. Matthieu 24:45, sibyo? Matayo 24:45. Reka tuyikomereze. Agakomeza avuga ngo ces hommes-là, elles ont pensé, ces personnes-là, abo bantu elles ont pensé que l'huile reçue au début du message de Dieu, batekereje ko amavuta babonye ku itangira ry'ubutumwa, le message de Dieu au travers des D'Imana. prédications du prophète de ndetse cet âge, binyuriye ku bibwirizwa by'umuhanuzi bibwiye quoi, binyuze gusa yuko bihagije. Ils ont pensé que l'huile reçue au début du message, batekereje ko amavuta bakiriye binyuriye ku itangira ry'ubutumwa, au travers des prédications du prophète de binyuriye mu cet âge, bibwirizwa by'umuhanuzi w'iki gisekuru était suffisante. ko ahagije. Bibwiye ko amavuta ahagije, iyo arahagije nyine. Arahagije. Mu butumwa harimo amavuta ahagije, buri ku mabani n'amabroshire. Amen. Et ceux qui veulent avoir l'original doit entendre les prédications de Frère. abakeneye kumva ibibwirizwa by'umwimerere bagomba kumva ibibwirizwa bya Branham. Harimo amavuta. Amen. Amen. Mu butumwa harimo amavuta, nta handi dukeneye kujya kuyakura. N'abatubwiriza bagomba kutubwiriza iby'intumwa yamaze kuvuga, bagomba gutangariza itorero iby'Imana yamaze kuvuga. Harimo amavuta rero ahagije kandi. Ils ont pensé que cette huile-là était suffisante batekereje rero ko ayo mavuta babonye ahagije pour aller à la rencontre de l'époux, kubwo kujya guhura n'umukwe.
D'autant plus que ces prédications, les ont éclairés pour sortir de Babylone rero ubwo butumwa bwabafashije kubamurikira ngo bave muri babuloni et marcher avec les vierges sages. bakagendana n'abari b'abanyabwenge. No? Ubutumwa bwatuvanye muri Babylone kugira ngo tube abari b'abanyabwenge. Ntabwo ari kugira ngo tugendane n'abakobwa. No, ni ukugira ngo tube abari b'abanyabwenge. Amen. Apana abari b'abapfapfa. Kuriya no kwishuka. Hanyuma turi hafi gusoza. Nta naho turagera. Tuzakomeza ibintu uko biharira. Birahari cyane. Et les ont même porté avec elles cette lumière promise pour le temps du soir. batwaye uwo mucyo w'ubutumwa bwasizeranijwe mu gihe cy'umugoroba, Mais ariko leur malheur, ibyago byabo, le malheur des vierges folles, ibyago byabo bari b'abapfapfa, et qu'elles ont fait de ce message envoyé par Dieu au travers du prophète, ni uko bafashe ubutumwa bwoherejwe n'Imana binyuze ku muhanuzi, ils ont fait de ce message-là leur credo et leur absolu. babuhinduye inyigisho zabo ndetse na ntakuka yabo. Nibyo byago C'est byabo. ça le message, c'est notre C'est ça credo. notre vie. Hein, Ubwo buzima bwacu. oui, c'est ça la vie. Et c'est ça notre absolu. Ni nayo ntakuka Ce n'est yacu. pas le malheur. Le Ntabwo malheur ari pour- ibyago ahubwo ni umugisha kuri twe. Oui, Yes. ni umugisha. Ariko aravuze ngo le malheur Cyano kuri bo ibyago des byabo vierges folles. byabo bari b'abapfapfa, Et qu'elles ont fait de ce message envoyé par Dieu au travers du prophète. ni uko bafashe ubutumwa bwoherejwe n'Imana binyuze ku muhanuzi wayo, Ils ont fait cela, leur credo et leur absolu. babihinduye inyigisho bahora basubiramo ndetse na ntakuka yabo. Kandi aricyo dusabwa, Dore ngibi ibyatumye bene data banamuka. Bavana bavanywe amaso ku nyenyeri y'igisekuru, bashyira ibiganza byabo ku kindi kintu cyangije ibintu byose. C'est ça le malheur ahubwo. nibyo byago, Twebwe kuba muri message, c'est ça notre bonheur. nibwo munezero wacu, C'est ça notre bonheur. niho tugomba C'est ça kuba, notre joie. nibyo Le munezero wacu. message est notre absolu. Ubutumwa niyo ntakuka, Parce que le message, c'est Christ lui-même. ko ubutumwa ni bwo Kristo. Et si autre chose que la parole de Dieu, de la Bible, est devenue votre absolu, Rero niba si autre chose niba hari ikindi kintu que la parole du Dieu de la Bible kitari ijambo ry'Imana ya Bibiliya est devenue votre absolu, cyahindutse ntakuka yanyu, c'est qu'en réalité, ce credo est votre Dieu. ni uko iyo nyigisho yanyu ihindutse Imana yanyu. Oui, Amen. le message, c'est ça notre Dieu. Ubutumwa nibwo Mana Le yanyu. message, c'est ça Christ Ubu lui-même. butumwa nibwo Kristo ubwe, Et Christ est notre Dieu. kandi Kristo ni Il Imana est yacu, notre absolu. niwe ntakuka yacu. Usarabigaye iki koko? Ni imvugo Ni yahindutse ikinyuranyo. n'undi mwuka winjiye. Tugeze muri kangahe? 52. C'est quand il est un faux Dieu, Iyo rero ni Imana ipfuye, une idole, ikigirwamana, une œuvre d'homme umurimo w'umuntu qui va être détruite avec Babylone. uzasenywa hamwe na Babuloni. Ubwo butumwa twahinduye inyigisho yacu, Bene twahindura data ntakuka yacu. babyumva bagende batekereze neza bitonze barebe ngo ninde wabaroze. Reka dukomeze aho tugiye gusoreza ni mu gitabo kimwe Akantu yise ka nyuma ugasubiramo. gasubiremo ahantu. cet absolu-là, Iyo ubwo butumwa mwagize ntakuka yacu, il est un faux Dieu, ni Imana ipfuye, une idole, ni ikigirwamana, une œuvre d'homme ni n'umurimo qui w'umuntu va être détruite uzasenywa avec na Babylone. Babuloni. C'est le frère qui le dit. Arimo kuvuma ubutumwa mu Alors, make. écoutez, dans le livre appelé Mu gitabo Des hommes posent des questions, abantu babaza ibibazo, Dieu répond par sa parole. Imana igasubirisha ijambo ryayo. De ce frère-là. Nicyo gitabo cy'uwo mwene data. Yageze ku kibazo cya 17 baramubaza ngo prêches-tu d'après les prédications de frère Branham? Ese ubwiriza ushingiye ku bibwirizwa bya mwene data Branham? Ni bene data bamaje ko babonaga ko yatangiye gutana. Bari Arasubiza ngo non, oya, je ne prêche pas les prédications de frère Branham. simbwiriza ibibwirizwa bya mwene data Branham.
ariko mwibuke ko mbere yari yatubwiye ngo se Abashaka ministre imimerere. se ministre Abo mu Efeso, abakozi b'Imana bo mu Efeso 4 ils ont à communiquer bafite inshingano zo à l'église kutangaza cyangwa kumenyesha itorero ce que le messager a déjà dit, iby'intumwa y'igihe yamaze ce que le kuvuga, prophète majeur iby'umuhanuzi a amené. mukuru yamaze kuzana. niyo nshingano y'abakozi. none baramaje ati prêches-tu d'après les Abashaka prédications de originale, frère Branham, yego. prêches-tu d'après les ese prédications de frère Branham? ubwiriza ushingiye ku butumwa bwa mwene data Branham? Non, Oya, je ne prêche pas les njye prédications de frère Branham, simbwiriza ibibwirizwa bya mwene data Branham car elles sont déjà prêchées. kuko byamaze kubwirizwa. Je les traduis Njye ndabisobanura mu zindi ndimi et je les publie nkanabitangaza Bisakaza. nkabisakaza. Et c'est ainsi que tous ceux qui le désirent Ni gutyo rero ababikeneye peuvent, ababyifuza peuvent nourrir leur âme bashobora kugaburira ubugingo bwabo en écoutant bumva ou en lisant. cyangwa se basoma. Je prêche uniquement Ariko njyewe mbwiriza gusa à partir de la Bible, nshingiye kuri Bibiliya. mais Ariko il peut arriver, bishobora no gushyika selon la conduite du Saint-Esprit, bitewe no kuyoborwa k'umwuka wera que j'emploie quelques passages de ces prédications. ko nakoresha imirongo imwe y'ibyo bibwirizwa. Imirongo imwe n'imwe, ariko mbwiriza gusa kuva muri Bible. Nta n'ubujije abantu kubwiriza Bibiliya, ariko bagomba kubwiriza Bibiliya à la lumière du message, bishingiye ku mucyo w'ubutumwa. interprète. interprété par la colonne de feu au travers du Bibiliya prophète. yasobanuwe n'inkingi y'umuriro binyuze mu muhano. Alors que personne ne vous séduise Rero ntihagire umuntu ubashuka par des vains discours. akoresha amagambo ashukana. N'ayez donc de part avec eux. Ntimukifatanye nabo. Amina. Que le Seigneur vous bénisse. Mwami Imana abaho. Vraiment, turasaba bene data gutega amatwi ibi bintu. Bagasubiramo. Hari ibindi biri inyuma nta gihe dufite. Ibi biroroshye. Hari ibindi biri Hari inyuma. ibindi bikomeye. Imana ibamugisha murakoze cyane Amen. gusa biteye ubwoba ntabwo nkubeshye Biteye ubwoba Ibi cyane. biteye ubwoba biranababaje. biteye ubwoba kuba umuntu uvuga ko yaba yarigeze yizera ubutumwa bwa Branham Atangaza ashobora ibintu. kugera ubwo atangaza ibintu nk'ibi akagumura abantu Donc, abashaka mugende oya, ntabwo azi neza ko ari kugumura abantu. Nawe Imyuka si we. iyobya. Hari umwuka wamufashe, intekerezo Komere yahagaze zirahinduka. neza. Wa mwuka wafashe Eva, intekerezo zigahinduka. Uyu mwuka ni wafashe Wafashe mwene data, Abagalatiya. amaze kuyoba ayobya n'abamuri inyuma. Niyo mpamvu duhamagarira bene data aho bari hose kugaruka ku butumwa bw'umuhanuzi Branham, amen Amen. kugaruka ku ijwi ry'Imana ryavuganye natwe muri kino gisekuru. Imana iha umugisha bene data mu izina rya Yesu. Uwiteka namwe abaho umugisha naho ubutaha Imana itugenderere kandi tugerageze kumva ibi bintu tubisubiremo tubisubiremo tumenye neza koko ese ibi bintu ni ukuri hari aho nibyo wiyandikiye ese biranditse nicyo cyiza cyo kumenya gusoma kuko tugomba kwigenzurira. Uwiteka Imana aguha umugisha. Murakoze Amen. cyane. Amen.